Ese ashimwe, sinzi niba murimo kunyumva, ariko mubaye mukinyumva mwanyemerera tugasenga hanyuma tugatangira. Gusa yego, murakoze, reka duciye bugufi dusenge. Turagushimiye, turaguhimbaje gutanga bugingo, tugushimiye ko wabanye natwe ukaturinda muri uyu munsi wose, izina ryawe rihimbazwe. Wabanye natwe muri iki cyumweru kibubyutse. Ni ukuri waduhaye ubutumwa bwiza budukebura, kandi nyagasani budushyira mu murongo ukwiriye wo kwizera. Turakwinginze Data wera ngo udukomereze muri uwo murongo. Kandi Data wera, ubwo wasezeraniye ko ubwo tuzemera yuko uza ugatura muri twebwe, ngo uko wari umuntu ijana ku ijana kandi uri n'Imana ijana ku ijana, ukaba ku isi utabasha gukora icyaha, aba ari ko natwe tuba turi muri iki gihe cyacu. Turakwinginze Data ngo ibyo bisohorere muri twebwe. Turakuraritse ngo uzube muri twebwe nyagasani, kugira ngo tubeho nk'uko wari uriho muri iminsi wari uriho uri hano ku isi, tubasha gutsinda nyagasani inarijye iri muri twebwe, ndetse n'isi na Satani tuzishimire kubana nawe mu ijuru. Ngiye kubana n'umwigisha muri uyu mwanya. Turakwinginze ngo umuyobore na none nk'uko wamuyoboye mu byigisho byabanje. Mwuzuze umwuka wawe wera nyagasani, kugira ngo ubwo avuga ayobowe nawe, kandi amagambo yawe ariyo bugingo abe muri twebwe nyagasani. Dusabiye abari hano kuri Zoom ndetse no kuri YouTube, dusabiye n'abantu bazumva iki cyigisho hanyuma, twese uduhe umugisha nyagasani, aya magambo ye kuzaba imfabusa, ahubwo azabe amendeze yo kuzagerayo mu ijuru. Tugereyo tuzishimire kubana nawe. Turakwinginze ngo ubane natwe muri uyu munsi wera w'Isabato, kandi imigisha wasezeraniye abagukunda uyidusesekazeho. Tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Duhaye ikaze umwigisha, ndizera yuko mwanyumvaga. Reka duhe ikaze umwigisha, Imana y'amahoro ibane nawe. Amen. Mbese ashimwe cyane bavandimwe, mbese mwiriwe neza. Ndizera ko muri kunyumva, yego. Imana ibahe umugisha nkurikije ko hari abasubije buriya, ni uko muri kunyumva. Tunejejwe rero n'uburyo Imana nk'uko umuvandimwe amaze kubivuga, Imana yabanye natwe mu cyumweru gishize, kandi nk'uko abo twabanye twabivuganye, tugiye kongera tuzakora ibyumweru bibiri. Ntabwo bikiri icyumweru kimwe, tuzakora ibyumweru bibiri, kubera ko kino gitabo cyitwa Living by Faith cyangwa se Kubeshwaho no Kwizera, turifuza ko twagisoza tukigana, ndetse twarangiza aya materaniro byibura mu kwezi kuzakurikira. Aya materaniro abantu bakakibona, bakakiga, kanagiha bagenzi bacu. Kandi mbere yuko dutangira kwigana icyigisho cy'uyu munsi, ndabikora nonaha n'ejo, wenda muri gahunda yo kuramya tuzabikora, bitewe n'uko nabonye hari abantu bagenda baza ari bwo bwa mbere, ari bashyashya, cyangwa ari byinshi tutagiye twigana. Icya mbere nababwira ni uko hari ubwishingizi, hari ibintu bitatu tugomba kuzirikana mu gihe twiga buno butumwa. Icya mbere ni uko binyuze mu magambo y'ubuhanuzi, mu magambo y'Umwuka Wera, yatutangarije neza yuko ubu butumwa bwo gutsindishirwa ni ubwo kwizera, nk'uko bwatanzwe n'Imana i Minneapolis, nibwo bushobora kuduhesha kwakira Umwuka Wera mu mvura y'itumba, kandi nibwo butumwa bugomba kubwirizwa mu ijwi rirenga. Mu yandi magambo, ni ubutumwa bwa Marika wa gatatu mu ijwi rirenga. Twabonye ikintu gikomeye yuko hari ubutumwa bwagiye bubwirizwa bukitwa ubutumwa bwo gutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera hagati muri twebwe mu bwoko bw'Imana, ariko bukaba bwari kure cyane
y'ubutumwa Imana yatanze. Rero tugize umugisha w'uko turi kubwiyumvira, ngira ngo wenda abo tumaze igihe twigana murabizi impamvu turi gukora translation, nta bindi twongeraho. Twamaze igihe kirekire tubwirwa umuntu wese uje ati hari ubutumwa bw'imeri ya polisi mbazaniye, ati nibwo butumwa banze, itoro ryanze gutyo gutyo. Ariko ntabwo twari twarigeze tugira umugisha wo kumva ngo ko n'umwuka w'ubuhanuzi ubwawe utavuze ko ari nawe itari Imana yaducishijemo. Nk'uko abahanuzi bavuze yuko Imana yabunyujije muri Jones na Wagona, ntabwo twari twarigeze tugira umugisha wo kwiyumvira Jones na Wagona ngo ni ibiki Imana yabanyujijemo umwimerere wabyo. Niyo mpamvu nta bundi busobanuro bwacu twongeraho, ntabwo ari ibintu dukusanya hirya no hino twifuje yuko twakora kubihindura kugira ngo twumve iby'Imana twoherereje, kandi yaba ari njye yaba ari mwe n'ubuhamya twagiye tubona muri kino cyumweru no mu gihe tumaze tubwigana, ni uko ko ubu butumwa nibwo bwonyine bushobora gushyira ikimenyetso cy'Imana ku mico yacu. Ntabwo mvuga imico twavukanye, ahubwo ndavuga imico ya Kristo iri muri twebwe twakira kubwo kumwizera. Rero gukiranuka kwa Kristo, ubu nibwo butumwa bwonyine bubasha guhesha umuntu umudendezo, utari umudendezo wo kugenda ngo yice amategeko y'Imana, ahubwo ari umudendezo wo kubatungwa akavanwa mu cyaha cyamuhinduye imbata, akagira umudendezo w'abana b'Imana uko Pawulo yabyanditse. Rero reka dukomeze. Ndifuza yuko mbere yuko dutangira ngiye kubasangiza kugira ngo twibukiranye amagambo twize mu gitondo gatoya, kuko nabonye hari abantu wenda badahita cyangwa se wenda tuba tutabanye. Murabyibuka mu gitondo twize ibyigisho bitatu, icya 13 icya 14 icya 15 icya 16. Ndifuza cyane kugaruka kuri kino cya 16 twize amagambo makeya kuba mu mudendezo nk'inyoni. Twasomye amagambo aboneka mu gitabo cya Living by Faith kuri page 50. Amagambo avuga ngo umwuka w'Imana wonyine niwe ushobora gutanga umudendezo nk'uyu. Bo twiganye murabyibuka igihe batubwiraga umudendezo nk'uw'inyoni. Nta muntu ushobora kuwutanga, kandi nta mbaraga zo ku isi zishobora kuwukwambura. Twabonye ko udashobora kuwubona ukoresheje imbaraga zawe ngo wumvire amategeko y'Imana. Imihati ikomeye kurusha indi yose y'umuntu nta kindi ishobora kukugezaho uretse ububata. Twabibonye, iyo umuntu agerageza gukurikiza amategeko y'Imana mu mbaraga ze bwite, icyo bimugezaho ni uko bimushyira mu bubata buhwanye no kwica amategeko y'Imana abikoreye ubushake. Ibyo bintu byombi bishyira umuntu hamwe. Kugerageza kumvira amategeko y'Imana mu mbaraga zawe nibwo bubata abafarisayo bari barimo. Buriya ngira ngo mwagiye mubyiga ahantu hatandukanye mu mwuka w'abahanuzi, abafarisayo kwiharika kwabo ntikore kwarababujije gusambana, ntikwababujije kwiba, ntikwababujije kuba indyarya. Noneho ku musozo amagambo banditse muri ibyo byose, nta nubwo kwiharika kw'abafarisayo ntibyigeze kubabuza kugambana no kwica umwana w'Imana. Kubera iki? Bashatse, ni ko Pawulo yanditse mu rwandiko yandikiye Abaroma mu gice cya 9, bashatse gukikira gukiranuka kw'Imana bakoresheje imihati yabo kubw'imirimo itegetswe n'amategeko, bisanga bari mu bubata buhwanye n'ubwo abandi bapagani bose bari barimo. Niyo mpamvu batubwira ngo imihati ikomeye kurusha iyindi yose y'umuntu nta kindi ishobora kukugezaho uretse ububata. Bityo iyo ubutegetsi bwa leta bushyizeho amategeko agusaba gukurikiza umuhango runaka w'iyobokamana, baba bari gucura iminyururu yo kuguhambira. Mbese mwumvise impamvu mu butumwa bw'3 kwiyunga kw'itorero na leta bitemewe. Ni uko leta yo ibintu byayo iba ishaka ko buri gihe abaturage babyumvira bishingiye ku mategeko, utabyumvira ayo mategeko akaguhana, akagushyira muri gereza cyangwa ibindi bintu byateganyijwe. Kandi iyobokamana ririnzwe n'amategeko ya leta, ntabwo iryo iyobokamana rishobora kuzana umudendezo no gukiranuka kuzima.
ahubwo ni iminyururu iruta iyindi yo kugusubiza muri bwa bubata. Kubera ko iyobokamana rishyirwaho n'amategeko risobanuye iyobokamana rikomoka mu mbaraga za kimuntu gusa, ntabwo uri umudendezo binyuze mu kugerageza gukora ibitunganye, ahubwo ni mu gihe ukora ibitunganye ubwo ntushobora gukora ibitunganye keretse gusa imirimo itunganye ikorewe muri wowe bikozwe n'Imana ubwayo. Mu kanya turabireba. Umudendezo Kristo aguha ni umudendezo w'ubugingo bwawe, ni umudendezo wo kukuvana mu bubata bw'icyaha. Uwo kandi uwo wonyine ni wo mudendezo w'iyobokamana, nta handi hantu na hamwe uboneka keretse mu iyobokamana rya Yesu Kristo. Iyo ufite uwo mudendezo, ubu uri uwo mudendezo nubwo waba uri mu cyumba cya gereza. Aya magambo nifuje ko tuyasubiramo kubera impamvu ngiye kubabwira, mukomeze kuyizirikana kandi bidutere gushishikarira kwiga ubu butumwa. Iyo mpamvu ni iyi: tugeze mu bihe, ubushize turi kwiga narabibabwiye, turiho mu bihe bisoza amateka y'isi. Turiho mu bihe bisoza amateka y'isi, nta kubishidikanya. Nihanganiye nshyire YouTube hafi yanjye kugira ngo igihe hari ube ubajije ikibazo cyangwa mbashe kubibona. Yego, tugeze mu gihe nicyo nababwiraga gisoza amateka y'isi, aho ibyahanuwe mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli no mu gitabo cy'ibyahishuwe birimo birasohora imbere y'amaso yacu tubireba, kandi mu buryo bifite ubukana n'umwihariko byiganjemo agahato nk'uko byahanuwe mu gitabo cy'ibyahishuwe cya 13. Iyo witegereje ukuntu abizera by'umwihariko bo mu itorero ry'Imana mu gihe gisoza, uburyo akoresha kugira ngo buri wese ashaka uko yazakira ibyo bihe, kenshi nabyo byiganjemo ingamba za kimuntu, ku buryo n'ibyo Imana yateganije kugira ngo tuzarokoke kubyumva mu isezerano rya kera. Kimwifuza kugitindaho kubera ko niba ubu butumwa Imana buduhaye ngo bufasha, tugomba kubona ubufasha muri iyi minsi iheruka. Ni byiza ko izo ngingo tuzisobanukirwa. Subiramo iri jambo n'ubufasha Imana yaduhereye mu ijambo ryayo kugira ngo tuzabashe kurokoka muri kino gihe giheruka. Abantu ubwo bufasha tubwumva cyangwa se ayo magambo mahamya muri Bibiliya tuyumvira mu isezerano rya kera, ngaho urugero kugira ngo byumvikane neza. Ubungubu iyo wize igisho 13, kimwe mu bintu Imana yatubwiye ubwo kwara gukora mu kwitegura ibigomba kubaho, yuko isi yose igomba guhatira abantu kwakira ikimenyetso cy'inyamaswa no kuramya igishushanyo cy'inyamaswa, bakavanaho kugura no kugurisha ku muntu wese wanze uwo murongo. Ubwoko bw'Imana twagiriwe hari umuntu ubajije ikibazo kuri YouTube, ndaza kumurikomendinga, ndaza kumusaba kongera kwiga icyiciro twize mu gitondo cya 16 cyo kuba mu mudendezo w'inyoni. Abajije ngo si uvuze umudendezo uba ushatse kuvuga utagira igishinja mu mutima mu gihe wakoze icyaha. Iki kintu uvuze ngo kutagira igishinja mu mutima mu gihe wakoze icyaha ntabwo ari cyo. Twabonye yuko icyo Yesu akora nuko mu kanya tugiye kukireba, Kristo atuye muri twe. Twabonye amagambo ngiye kubasubiriramo. Igihe cyose igihe twibaza ikintu kivuga ngo tutizera kwa Eva, twabonye yuko iyo Eva ni gusubikisha ikibazo kibazwa kuri YouTube, kuko gikubiyemo ibintu bibiri: gikubiyemo umudendezo, tukavuga ngo n'igishinga mu mutima mu gihe umuntu akoze icyaha. Ndashaka guhera kuri iyo ngingo avuze ngo mu gihe umuntu akoze icyaha. Ubutumwa twize twabonye ko kwizera kuzima guhesha umuntu aho kudakora icyaha, ubuhe buryo? Mu kintu cya 14 twize kivuga kutizera kwa Eva, twabonye amagambo avuga ngo iyo Eva azi kwizera Imana kandi agakomeza kwizera Imana ntabwo aba yarakoze icyaha. Kubera izihe mpamvu? Igihe cyose umuntu aretse kwizera, ubuzima bwo gukiranuka buhita buhagarara. Tugomba kubisobanukirwa. Twabyize mu cyiciro cyitwa kwizera no guhumeka. Twabonye yuko kwizera ni nko guhumeka.
kugira ngo umuntu mu buryo bw'umubiri akomeze kubaho. Ntabwo umuntu ashobora kuvuga ngo ejo narahumetse bihagije, umunsi arekera aho guhumeka, sikagarite guhumeka ahita apfa. Ndetse badusobanuye no kwizera mu magambo y'Imana twize. Baratubwiye ngo igihe cyose uhagaritse kwizera, ubuzima bwo gukiranuka buhita buhagarara. Nubwo utarakora icyaha, kiba ari nk'igikorwa, kiba ari ikibazo cy'igihe gusa. Iyo umuntu yahagaritse guhumeka agapfa, nubwo ataranuka aba ari umupfu. Ibi bintu murabyumvise? Iyo umuntu guhumeka byahagaze bikihagarara ako kanya, uwo muntu aba ari umupfu nubwo ataranuka. Nubwo ushobora kumukoraho bitewe n'uko amaraso agishyushye, ukabona ingingo ze zirakina, ariko uwo muntu aba ari umupfu ni ikibazo cy'umwanya ari bumare gusa, agatangira kugaragaza ibimenyetso by'uko yapfuye. No kwizera niko bigenda, kuko niko twabyize. Igihe cyose uhagaritse kwizera, uhita uhagarika kubaho mu by'umwuka, ubuzima bwawe bukira ukabutamugara. Kongeye gusoma amagambo avuga ngo, igihe cyose ugikomeje kwizera, uzakomeza gukiranuka by'iteka. Igihe cyose uzakomeza kwizera, uzakomeza kuba ubuzima bwo gukiranuka. Ntabwo usigira ukora icyaha. Nabwo twasoma. Mu yandi magambo, ntabwo uri imbata y'icyaha, uri umudendezo. Twanasomye amagambo akomeye cyane aremereye, banditse ngo uwo mudendezo uhwanye n'umudendezo w'Imana ubwayo. Wumva ko uba utaboshye, kandi ntabwo ugarukira aho gusa. Reka ngire amagambo mbasomera, nari ngiye kubabwira muri amagambo dusome. Reka nyasome mbivuge nayasome. Baratubwiye ngo, iyo ufite uwo mudendezo, ubu ni umudendezo nubwo waba uri muri mu cyumba cya gereza. Nibyo nabwiraga, ndi kuvuga iby'iyi minsi y'imperuka. Hano Imana yaduteganyirije ibintu bizatuma turokoka muri iki gihe giheruka. Nubwo ingorane twagize kora, ariko twabyumvise mu isezerano rya kera. Nk'urugero, murabizi yuko mu gihe cyo kugura no kugurisha, kugira ngo twirinde icyo gihe cy'akaga, Imana yateganyije yuko abana bawe bava mu migi. Ntabwo ari cyo cyonyine tugomba gukora mbere y'icyo gihe, ni ukuva mu migi tukajya gutura mu cyaro. Igitabo cya mbere baranditse ngo kugira ngo tubone uko twitegura ubugingo buhoraho neza. Kuko baranditse ngo binyuze mu gutegereza ibyaremwe tuzahindurwa duse n'Imana mu buryo butatugaragarira. Ayo magambo mbabwiye niko yanditse mu butumwa bwatumwe muri ya kabiri igice cya 45 ko guhamagarwa gutura mu cyaro. Iyo nicyo ni icya mbere. No kugira ngo tubashe kwihingira ibidutunga no kuba tuzengurutswe n'ibyaremwe. Ikibazo ngiki. Usanga twebwe imiterere y'uburyo abantu tujya mu cyaro bitandukanye n'umugambi w'Imana yari ifite mu mitwe yacu. Umugambi Imana yari ifite ubugingo bwacu. Usanga abantu bikora urwo rugendo kuva mu mujyi bajya gutura mu cyaro, bakabihindura nk'umurimo wo gukiranuka bakoreye Imana, uburyo iba igomba kureba ko bagiye gutura mu cyaro ikabigura ikabishimira. Benshi uko tubivuga nuko tubyirata, bisa nkaho ariko gukiranuka ariwo mwanzuro twambaye. Abantu zabarekana kamwe yaba mu cyaro rwose tuyawe rwose ari hafi yo kugera mu ijuru. Ariko mwibuke ikintu twabonye, Kristo ni mukora tugera ku bira. Kristo ni ugomba gukorera muri twe. Ni ukuvuga ngo nk'uko ijambo ry'Imana wizeye ukababarirwa ibyaha byawe, niko ukomeza kubeshwaho n'ayandi n'ijambo ryose riva mu kanwa k'Imana, ari ngo ni umucyo wo kujya gutura mu cyaro. Ntabwo ari ukuvuga ngo wabikoze kugira ngo Imana ikwemere. Kwemerwa n'Imana binyuze muri Yesu. Noneho rero umva amagambo akurikijeho. Baratubwira ngo umuntu ufite uyu mudendezo yahawe na Kristo abafite umudendezo nubwo bari mu cyumba cya gereza. Niyo magambo nababwiye mu gitondo. Abantu bose batakiriye ubu butumwa ngo baheshe uyu mudendezo ni imbata n'igihe agahato katarabageraho. Kandi abantu bose bakiriye uyu mudendezo bazabara mu mudendezo nubwo bari mu misozi no mu bihanamanga, nubwo babafashe bakabafungira muri za gereza, baza bafite umudendezo nk'uwo Yosefu yari afite ari muri gereza muri Egiputa, nk'uwo Daniyeli na bagenzi be bari bafite ari abanyagano i Babuloni.
nk'uwo Pawulo na Sira bari bafite bari muri gereza, baza baramudendezo barakwegukana, ba shebuja b'abanyagukana, ngo nubwo uwo shebuja yaba ari umwami. Aravuze ngo reka mbisome, umucakara ufite uwo mudendezo aba ari umudendezo cyane kuruta shebuja w'umunyagukana, nubwo uwo shebuja yaba ari umwami. Hari umuntu mu gitondo waduhaye muri komantere kuri Zoom aratuga ati mwibuke mu bihe byashize by'agahato k'inkingo, abantu bahisemo gukurikira Imana. Niyo komantere ngiye kuyisubiramo uko yayivuze. Bahisemo amahitamo ahuje n'iby'umutimanama wabo bemezaga, bihuje no kwirinda ijambo ry'Imana rivuga, bakanemera kubihomberaho mu buryo butandukanye bagiye kurondora. Iyo wabitegerezaga wabonaga ari bafite umudendezo kuruta n'ababahataga. Dukomeze dutangire icyiciro cy'uyu munsi. Iri jambo rimwe ryo kugutera umwete, irindi jambo rimwe ryo kugutera umwete, niba uri imbata y'icyaha kandi ukaba urwaye mu mutima wawe kubera ubwo bubata urimo, kandi ukaba waracogojwe no guhora ugerageza kuva muri ubwo bubata, nyamara ugahora utsindwa, umudendezo ni uwawe niba uzemera kuwakira. Ongera usome amagambo ya Kristo, amagambo afite ubugingo n'uyu munsi. Aravuga Isaya 56 umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Umwuka w'Umwami Imana ari kuri jye, Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mutima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingura abari mu nzu y'imbohe, kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka. Mbese ibyo ni ibiki? Umudendezo wamaze gutangazwa, inzugi za gereza zayo zarafunguwe, kandi icyo ugomba gukora gusa ni ukubyizera, maze ugasohoka ukagenda ugakomeza kubyizera. Uyu munsi Kristo ari gutangaza umudendezo kuri wowe, ko yamenye ibyo bagutegesheje kandi yaciye ingo yari ikuboshye. Zaburi 16 mirongo 16. Arakumenyesha ko yafunguye inzugi za gereza wari ufungiyemo kugira ngo usohoke ube umudendezo. Nuraba ukwemeye kugenda kuko kumwizera, kwizera ni ko gufungurira inzugi iyo ufungiranywe muri gereza y'icyaha. Izere ijambo rye, vuga ko uri umudendezo mu izina rye, maze kubwo kwizera wicishije bugufi ushikame mu mudendezo Kristo yakuboneye, maze uzamenya umugisha uri muri ubu bwishingizi. Magambo twabonye muri Yesaya 40:31. Reka dutangire ku cyigisho cy'uyu munsi. Ibyigisho ntabwo biba ari birebire muri kino gitabo, naho mwabonye dushobora kwiga nk'ibyigisho bitatu mu mwanya umwe. Tugiye kwigisha cya 17 cyitwa Yesu Kristo umukiranutsi. Yesu Kristo umukiranutsi nicyo cyigisho tugiye kwiga, cya 17 mu gitabo cya Living by Faith. Handitswe ngo nihagira umuntu ukora icyaha, dufite umurengezi kuri Data wa twese, ari we Yesu Kristo ukiranuka, cyangwa se Yesu Kristo umukiranutsi. Mu Rwanda rwa mbere rwanditswe na Yohana igice cya 2:1. Mu bantu bose babayeho kuri iyi si, Kristo wenyine utarakoze icyaha niwe wenyine washoboraga kuvugwaho aya magambo ngo ntarimo gukiranirwa na guke, Zaburi 92:16. We ubwe yivuzeho kandi ntakwiyemera ko nta cyaha agira, kandi impamvu ashobora kubigenza atyo ni uko yari Imana mu by'ukuri. Mbere na mbere hariho jambo yahoranye n'Imana, kandi jambo yari Imana. Jambo yabaye umuntu abana natwe n'ubwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana igice cya 2:1-14. Kristo yari Imana yigaragaje yambaye umubiri, uburyo izina rye ryari Emanweli, ni ukuvuga Imana iri kumwe natwe, nk'uko buri muri Matayo igice cya 2:23. Kubera ko nta cyaha kimurimo, yerekaniwe gukuramo ibyaha mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana 3:5. Iri ni ryo zina rya shami rizitwa Uwiteka gukiranuka kwacu.
Yeremiya igice cya 23 umurongo wa 6. Zirikana ko Yesu ari ugukiranuka kwawe. Ntabwo ajya mu mwanya wo gukiranuka udafite. Abantu bamwe bigisha ko gutsindishirizwa kubwo kwizera bisobanura ko ufatwa nk'aho uri umukiranutsi nyamara mu by'ukuri utari we. Sinzi niba iri jambo uryumvise. Abantu benshi niko bigisha gutsindishirizwa kubwo kwizera. Baravuga bati nubwo uri umunyabyaha ubikora ukawica amategeko y'Imana. So gutsindishirizwa gutuma hari ukuntu Imana ireba nabi ikakubona nk'aho uri umukiranutsi kandi ugikora ibyaha. Ariko ibi ni ikinyoma, ntabwo ari byo. Twarabibonye Imana itangaje ko ikubabariye igufata nk'aho utigeze ukora icyaha, kandi itangaje ko guhaye gukiranuka kwa Kristo ibigushyize muri wowe, ahubwo urakugumana igihe cyose uri bukomeze kwizera. Twarabibonye tugitangira kino cyumweru, imbaraga itubabarira ibyaha byacu ni nayo imbaraga iturinda ntitwongere gukora icyaha. Ikibazo twagize, twanejejwe no kwizera tumenye yuko ibyaha byacu byababariwe, ariko ntabwo twe dukomeza uko kwizera. Kwa kwizera kwatumye tubabarirwa ibyaha byacu ukomeze kuturinde no gukora icyaha. Niyo mpamvu twarababariwe ariko turongera twivuruguta mu byaha kuko twahagaritse kwizera. Wumvise ko twari dukeneye kwizera gusa ku munsi twakuraga ibyaha byacu tukizera ko Imana itubabariye. Abantu bamwe rero bigisha gutsindira kubwo kwizera bisobanura ko ufatwa nk'aho uri umukiranutsi nyamara mu by'ukuri utari we, ariko Bibiliya yigisha ko ugomba kuba umukiranutsi by'ukuri binyuze mu mirimo yakozwe na Yesu Kristo. Kenshi na kenshi byizerwa n'abiyita abigisha b'amahame ya Gikristo ko nibura hari icyiza kiri muri twe ku rugero runaka, kimwe n'uko hari ikibi kiturimo, kandi tw'igihe kimwe icyiza kiri mu bantu kizatsinda ikibi kibarimo. Ibi ni ibinyoma, kandi iki kinyoma nubwo gikunda kuba muri ya madini y'abayevangelikozi yaba abantu madini ya kirokore, n'uyu munsi dufite abadivanisi b'inzoka rimwe n'abigisha bigisha ibi bintu gutya. Abantu none tubona ku rubuga rw'umugenzi no ku mbuga z'ishusho ry'abahanuzi barabyuka amagambo umuvandimwe Nizeyimana Yesu yapostinze ari mu cyiciro cya 31 mu gitabo cya Living by Faith. Ni iki bari kuvuga? Reka mbabwire ibyo ukuntu abantu bamwe mu bigisha bo mu itorero bigisha ibyo bintu, babwira abantu yuko mu mibereho yabo ya mbere yuko bizera imbabazi z'Imana, ya mbere yuko bizera igitambo cya Yesu, ko hari ibyiza bakoraga bityo basabwa kwihana bya bintu biri bareba, wagasanga yaciye ikigori, agasanga hari umuntu yabeshye, agasanga yarasambanye, ibyo atondagura nk'urutonde ko hari ibyiza yakoze nubwo byabaga byivanze n'ibyaha. Ibyo bintu ni ikinyoma. Twarabibonye binanditse mu zabisomo cyangwa bita gutsindishwa no kwezwa. Iyo umuntu yihana, yihana iki? Yihana gukiranirwa, akihana ibyaha, akihana n'ibicumuro. Gukiranirwa ariko aba ariko nsobanura wenda konyine. Gukiranirwa ni iki? Gukiranirwa ni umutima wacu wa kamere tuvukana uhengamira ku gukora ibibi. Niyo mpamvu usomye muri Yesaya 63:6 ku 5 haranditswe ngo nibyo twakiranutse ni ubushwambagara bufite ibizinga. Muzirikane aya magambo ko uvuge dusoma Bibiliya by'amagejo twigendera. Ntabwo Yesaya yavuze ngo nibyo twakiraniwe. Yesaya 63:6 haranditswe ngo nibyo twakiranutse. Ni isaha mirongo itandatu na kane mirongo gatanu. Kuko twese twahindutse abanduye, kandi n'ibyo twakiranutse byose bimeze nk'ubushwambagara bufite ibizinga. Yesaya yavuze n'ibyo twakiranutse, ntabwo yavuze n'ibyo twakiraniwe. Bivuze iki? Bivuze ko n'imirimo myiza umuntu akora utarizera Yesu, utarizera igitambo cya Yesu, Yesu ukiranuka, ibyo bintu ni icyaha. Niyo mpamvu
Iyo umuntu ari kwihana ntabwo yatura ibyaha nk'urutonde, yatura gukiranirwa kwa kamere ye, akatura n'ibyaha yakoze, akatura n'ibicumuro yakoze, ibikorwa nyine byo kwica amategeko y'Imana. Ntabwo tuvuze ko byatabyaturira Imana, arabiyaturira, ariko ahera ku gukiranirwa kwa kamere ye, umutima uhengamira ku bibi kugira ngo atigira mwiza, yibwira ko hari icyiza kiri muri we, kandi kigeze kikubamo. Turabibona mu kanya. Bibiliya yigisha ko nta ukiranuka n'umwe. Niyo mpamvu mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana handitse amagambo avuga ngo nituvuga yuko nta cyaha dufite Imana tuba tuyise umunyabinyoma. Ijambo ry'Imana riravuga ngo rero nta muntu ukiranuka n'umwe. Kristo we wari uzi ibiri mu bantu yavuze ko mu mitima y'abantu havamo imigambi mibi, guheheta no gusambana no kwiba no kwita kwifuza kubi no kugira nabi, uburiganya n'imfeso nke, ijisho ribi n'ibitutsi, ubwibone n'ubupfu. Ngiye kubabaza ikibazo. Mignone yaratubajije ati ese ibyo bicumuro n'ibyaha iyo umuntu abyatura bivuga mu mazina? Yego, bivuga mu mazina, niko ijambo ry'Imana ritubwira. Nifuza ko tugaruka kuri iri jambo kugira ngo amagambo umuvandimwe atubwira wagiye muri living by faith tu cyane tu rimwe nawe tumaze gusoma, reka tuyarebe ari Yesu uri kuyavuga ubwe. Yesu yavuze ibiva mu mutima w'umuntu, yavuze ibiva mu mutima w'umuntu. Reka mbisubiremo. Kristo we wari uzi ibiri mu mitima y'abantu, ibiri mu bantu, yavuze ko mu mitima y'abantu havamo imigambi mibi, guheheta no gusambana no kwiba no kwica, kwifuza kubi no kugira nabi, uburiganya n'iby'isoni nke, ijisho ribi n'ibitutsi, ubwibone n'ubupfu. Mariko cya karindwi mirongo makumyabiri na rimwe na makumyabiri na kabiri. Nifuza kubabaza ikibazo. Abantu batarihana, abantu batarizera igitambo cya Yesu, bashobora gutamba icyacumi? Abantu batarizera igitambo cya Yesu bashobora gutanga icya cumi bagasura abarwayi, bagafasha abababaye, bakaririmba muri korali, bakabwiriza, bagakora amavuna, bakayobora itorero, birashoboka. None se ko Yesu yari abizi ko abafarisayo batanga kimwe mu icumi nk'uko yabivuze kandi bakavuga amasengesho nica, niko yavuze. Si Yesu atavuze ngo mu mitima y'abantu havamo imigambi mibi, guheheta no gusambana no kwica, narangiza nyuma y'izi ngeso mbi bavuga ati ngo no gutanga icya cumi no gusura abarwayi no gusenga, kandi abafarisayo nabyo barabikoraga itabivuze. Iyi niyo mico yonyine ikomoka mu muntu wa kamere. Niba wibwira yuko hari icyiza wifitemo, reka nsubire n'aya magambo yavuze. Igihe cyose utariyumvamo ko nta gukiranuka ufite ngo ubyemere, ni igihe cyose utaremera ko nta gukiranuka na gucyayo ufite, ntabwo Imana ishobora kuguha gukiranuka kwayo. Niba wumva yuko hari icyiza wifitemo, ubwo ntabwo ukeneye Kristo. Umuntu afite ikibazo aravuga ngo niba umuntu atabona urutonde rw'ibyo yakoze, ibyo yatura biba bivuye he? Aba yabimenya ate? Ni ikibazo cyiza ariko tumaze igihe dusubiza, wenda birashoboka ko umuntu tuba twiganye uyu munsi, ariko reka ijambo ry'Imana ryo ubwaryo ribivuge. Umuntu abwirwa n'iki ibyaha bye? Ibyaha yakoze abwirwa n'iki? Soma amasomo abiri. Impamvu nifuje gutinda kuri aya mahame, kuri izi ngingo, ni uko nabonye guhera ejo n'uyu munsi turi kugira abantu bose tutiganye, kandi aya niyo mahame yo kwizera tugomba kuba dushinzeho imizi. Aravuze ati none ibyaha umuntu abibwirwa n'iki? Ngira ngo uyu muntu ikibazo abajije ntabwo akibaje yigize inkana, ahubwo ni uko tubizi neza yuko hari abantu bavuga yuko ibyaha umuntu abyerekwa cyangwa ngo umuntu akabitekereza ibyaha yakoze. Ntabwo ubwenge bwacu ari bwo butumenyesha ko ikintu ari kibi. Iyo umuntu ari kwihana ajya mu nzira yo gukiranuka,
ijambo ry'Imana rijya kutubwira ikintu kibwira umuntu icyaha icyo ari cyo. Abaroma icyo cya gatatu umurongo wa makumyabiri handitswe ngo, urwandiko rwandikiwe Abaroma icyo cya gatatu umurongo wa makumyabiri handitswe ngo, kuko imbere yayo nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, kuko amategeko ari amenyekanisha icyaha. Ubwo icyaha tukimenya iyo dusuzumiye imibereho yacu mu mategeko y'Imana. Ibyo bintu kugira ngo mutume kare ubusobanuro bwanjye nshyizeho, ngiye kubisoma mu Baroma igice cya karindwi ku murongo wa karindwi. Pawulo agiye kuduha ubuhamya bw'uburyo yamenye ibyaha bye. Abaroma igice cya karindwi umurongo wa karindwi handitswe ngo, nuko rero tuvuga iki? Amategeko ni icyaha, ibikabeho. Icyakora simba naramenye icyaha iyo nakimenyeshwa n'amategeko, ko niba niba nifuza, iyo amategeko atavuze ngo ntukifuze. Pawulo aduhaye ubuhamya aratubwira ngo, iyo bitaza kuba amategeko simba naramenye icyaha. Ati ntabwo mba naramenye ko kwifuza ari icyaha iyo amategeko atavuze ngo ntukifuze. Hari abandi bavuze ngo ibyaha umuntu yakoze umuntu abimenyeshwa n'ijambo ry'Imana, ibyo bavuze nabyo ni ukuri. Byanditswe mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya gatatu ku murongo wa cumi na gatandatu, niho bavuze ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye. Uri umuntu ubajije ikibazo we, sindi bumusubize turabisoma. Aravuze ngo nonese ko muvuze ko nta muntu n'umwe ukiranuka kandi tukaba dukeneye gukiranuka guheshwa no kwizera Yesu, turaza kubihuza dute? Tugiye kubyiga, kandi ngo gukiranuka si ukwacu, ni ukwa Kristo ubu ari muri twebwe. Tugiye kubisoma. Yesu anavuze ko umuntu mubi atanga ibyo abikuye mu butunzi bwe bubi, kandi ko icyiza kidashobora kuva mu isoko mbi, nkuko biri muri Luka gatandatu umurongo mirongo itatu na mirongo ine na gatanu. Bityo biragaragara neza ko muri wowe ubwawe nta cyiza gishobora kuguturukamo. Ninde wabasha kuvana igitunganye mu kintu cyanduye? Igisubizo kiri muri Yobu cumi na kane umurongo wa kane haranditswe ngo, ntawe. Kwa magambo yanditswe muri Yobu igice cya cumi na kane umurongo wa kane, Imana ntabwo itanga igitekerezo cyo kugerageza kuvana icyiza mu kintu kibi. Ntizigera yita icyiza ikibi. Icyo ishaka gukora ni ukukuremamo umutima mushya kugira ngo icyiza kibeho kivuye mu cyiza. Umuntu urabajwe ikibazo ati none bizagenda bite? Imana muri gahunda yayo Ezekiyeli mirongo itatu na gatandatu guhera ku murongo wa makumyabiri na gatanu kugeza ku makumyabiri na karindwi haranditswe ngo, nzabanyanyagizaho amazi meza maze muzatungana bakureho imyanda yanyu yose n'ibigirwamana byanyu byose. Imana inakomeza mu makumyabiri na gatandatu iravuga ngo, nzabaha umutima mushya mbakure umutima ukomeye nk'ibuye, kandi nzabashyiramo umwuka wanjye, mwe mugendera amategeko yanjye, mwe mugendera amateka yanjye n'amategeko yanjye mukayasohoza. Imana muri gahunda yayo irashaka kuduha umutima mushya kugira ngo dukore ibyiza biturutse mu byiza, mu mutima mwiza Imana iba yaturemyemo. Kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyo Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Abefesi igice cya kabiri umurongo wa cumi. Ntushobora gusobanukirwa uburyo Kristo ashobora kuba mu mutima wawe kugira ngo gukiranuka kugaragare gukomotse mu mutima wawe guturukamo icyaha. Nuko utarasobanukirwa uburyo Kristo we jambo wabayeho mbere ya byose kandi waremye ibintu byose, yashoboraga kuza ku isi akavuka ari umuntu. Mambo bivuze gutya nuko ari urwego rw'Imana. Imana niyo ibikorera muri twe, nkuko Imana yakoreye muri Mariya mu buryo bw'ubwiru. Mariya atari gusobanura mu bantu ngo basobanure formule ko Imana yaje kuremerwa mu nda ye karyamanye n'umugabo, niko n'Imana ikorera iki gitangaza mu mutima w'umuntu. Twebwe turayizera, tukizera ijambo ryayo yabivuze, ariko ngo twabyize muri gitabo cyitwa Living by Faith. Ntabwo ari umurimo wacu kumenya ngo Imana ibigenza gute. Umurimo wacu ni ukumenya ko Imana ari iriho, ibindi ni ubwiru bwayo. Nuko bwari ubwiru tumenye uko Mariya, niko dusoma, utarahuye n'umugabo, Yesu yaremewe mu nda ye akavuka yambaye umubiri. Si nk'uko Yesu Kristo yabaye mu mubiri ubwo yazaga ku isi, ashobora no kongera kubikora
Kandi umuntu wese uvuga ko Yesu Kristo yari afite umubiri yavuye ku Mana. Aya magambo twarayabonye. Twarayabonye yuko Yesu, yuko yambaye umubiri, niko yongera gutura mu mutima, niko yongera gutura muri twe. Iyo tugendeye mu mucyo nk'uko nayo iri mu mucyo, amaraso ya Yesu umwana wayo atwezaho ibyaha byose. Urwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana cya mbere umurongo wa karindwi. Tugenda kubwo kwizera, ntabwo tugenda dukurikije ibyo tureba. Wakira Kristo kubwo kwizera, kandi abamwakira gutyo bose abaha uburenganzira n'ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Yohana cya mbere umurongo wa cumi na kabiri. Bityo irarika ni iringo. Nuko rero nk'uko mwakiriye Kristo Yesu umwami wacu, aba ariko mugendera muri we. Abakolosayi igice cya kabiri umurongo wa gatandatu. Uku ni ukugendera mu mucyo. Nk'uko ubuzima bwawe bw'umubiri bubeshwaho no guhumeka no kurya, niko n'ubuzima bwawe bw'iby'umwuka bubeshwaho no kwizera. Sinashobora guhumeka cyane uyu munsi, uhumekere n'umunsi w'ejo hazaza, ahubwo ukaba ugomba gukomeza guhumeka igihe cyose. Niko udashobora kwizera uyu munsi, kwizera ko uyu munsi kuzakora n'umunsi ukurikiyeho, ahubwo ugomba gukomeza kugira kwizera. Iri hame murizirikane, kwizera si uk'umwanya muto. Kurusha inyama twize amagambo muri kino gitabo avuga ngo impamvu abantu dukora ibyaha ni uko tuba twaretse kwizera. Iyo wakoze icyaha biba byatewe n'iki? Ntabwo byatewe n'uko abantu bakurakaje, ntibyatewe n'uko hari umuntu wagushotoye, ntibyatewe n'uko nutabeshya nutariganya abana batazabona ibyo barya. Oya, si cyo cyabiteye. Ikintu cyaguteye kubeshya, icyaguteye kuvuga nabi, icyaguteye n'ibindi byose abantu dukora ni kimwe, ni ukutizera. Twabonye amagambo mu gitondo turi kwiga, amagambo avuga ngo iyo Eva aza gukomeza kwizera, aza kwizera Imana kandi agakomeza kwizera Imana, ntabwo aba yarakoze icyaha. Hari umuntu ubajije ikibazo kuri YouTube, reka ngisome. Ushobora kubona hari abandi babajije. Reka nsome kino mbonye, wenda nabonye nawe navuze mu tubashyire kuri WhatsApp kuri mugenzi minisitiri ko reka nsome kino kibazo. Ese abantu batanga ubuhamya bavuga ko ni kuri YouTube bakibajije? Ese abantu batanga ubuhamya bavuga ko Imana yarondoye imitima yabo barimo gusenga bapfukamye ahiherereye, maze bakabona ibyaha byabo mu ntekerezo, Imana ikabababarira, mbese iyo nzira ni iy'ukuri? Igisubizo cyahuranyije ni oya, ariko barafite umutima ushaka Imana. Noneho Imana yaduhishuriye umucyo, iduhishurira inzira y'ukuri. Ngira ngo twaranabyize mu byisho by'iriba ry'agakiza, ariko turimo turabyigana n'ubu ngubu. Ushobora gukomeza kubikurikira, bivuze mu buryo bwahuranije. Aramutse ashatse nko kubisoma, niba afite igitabo cyitwa Ivugabutumwa, ashobora no kubisoma kuri paji ya 222 kugeza paji 226. Ushu witwa Shushu kuri zoomu arabajije ngo ibicumuro n'ibyaha bitandukaniye. Cya mbere byose ni ibikorwa byo kwica amategeko y'Imana, ariko ibicumuro ni ibyo umuntu akora yabigambiriye azi umucyo. Ibyaha ni ibikorwa nyine byo kwica amategeko y'Imana, waba uzi umucyo cyangwa utawuzi. Ko muranabyuka no mu isezerano rya kera, icyaha umuntu akoze nyamara yari azi umucyo n'icyaha akoze mu bujiji, ibitambo ibyo byaha byaratandukanywaga. Narebe usomye umubare w'igice cya kane n'igice cya gatanu, ni byo tandukaniro. Iyo tugendeye mu mucyo nk'uko magambo nayasomye, bityo rero
bityo irarika niringo. Nuko rero nk'uko mwakiriye Kristo Yesu umwami wacu, aba ariko mugendera muri we. Abakolosayi igice cya kabiri ku gatandatu, uku niko kugendera mu mucyo. Nk'uko ubuzima bwawe bw'umubiri bubeshwaho, hari umuntu ubajije ikibazo kuri Zoom nubwo nasomye igihamya yatanze cyo mu wifuzwa byose, aravuga ngo se Mwuka Wera ntabwo abasha guhishurira umuntu ibyaha nubwo yaba atazi gusoma. Twabigize dute n'aya magambo, birasaba ko twerekeza kwitekerezaho cyane. Yego, hari ikintu twize muri bino byigisho nifuza ko tuzirikana. Umuntu wabajije iki kibazo ntabwo azi gusoma. Kubera ko icyo nababwira cyo, buri muntu wese nubwo yaba atazi gusoma, uretse n'utazi gusoma, nubwo yaba yarapfuye amaso, Imana ikora uko ishoboye ikararika umutima we. Iki gikorwa twabonye ko ari ubwiru bw'Imana, ntabwo ariko tugisobanura. Kwebwe icyo Imana ikurarikira ni ukuyizera. Nayo ikabigenza kugira ngo yishyure umutima w'umunyabyaha iwukoreho kugeza umuntu ahindutse. Ubwo ni ubwiru bw'Imana, niko twasomye, niko Yesu yabwiye Nikodemu. Rero twa kujya muri izo detaye, kuko ijambo ry'Imana ryatubwiye yuko atari ibyacu kubimenya, kuko kubera ko ari Imana ibikora, ko tugomba kuyizera, kuyigirira icyizere. Ahubwo iyo hari umuntu utazi gusoma akaba ariwe ufite icyo kibazo. Reka dukomeze. Hari umuntu nasubije cya kibazo mu buryo bwahoranije kuri YouTube, bavuze ngo oya gute, reka nsabe umuvandimwe, ariko nabarangiye ipaje. Reka nayo ivuga ngo basharinge icyigisho twabyizemo, ariko nabarangiye mu gitabo cy'ivugabutumwa, amapaje bari usome kuva kuri paje 222 kugeza 226. Nk'uko ubuzima bwawe bw'umubiri bubeshwaho no guhumeka no kurya, ariko n'ubuzima bwawe, yiga amagambo twari twayasomye. Bityo uzakomeza ubeho ubuzima bw'umwuka. Ni ukuvuga, nidukomeza kwizera tuzakomeza tube ubuzima bw'umwuka. Iyo ugendera mu mucyo kubwo kwizera muri ubwo buryo, ukomeza kwakira ubugingo bw'Imana mu buryo mu bugingo bwawe, kuko umucyo ari ubugingo. Kandi ukomeza kwakira ubwo bugingo, niko gukomeza gutunganya ubugingo bwawe bukabukuramo icyaha. Kwezwa ni umurimo uhora ukorwa buri gihe ubudahagarara, ukagaragaza ko buri gihe kwezwa bikenewe. Bityo niyo mpamvu udashobora kuvuga ko nta cyaha ufite. Buri gihe Yesu Kristo niwe mukiranutsi. Buri gihe Yesu Kristo niwe mukiranutsi. Bigeze ku magambo yanejeje cyane, mutege amatwi muyumve. Niko kumvira k'umuntu umwe gutera abantu benshi kuba bakiranutsi. Nubwo wenda Jones wanditse kino cyigisho atanditse iryo somo, ariko aya magambo murayazi mu Baroma igice cya gatanu ku murongo wa 19. Ni kuba kumvira k'umuntu umwe gutera abantu benshi kuba abakiranutsi. Mbega ibintu bitangaje! Umwe gusa, Kristo arumvira, ariko abantu benshi bakagirwa abakiranutsi. Intumwa Paulo yaravuze ati, nabambanywe na Kristo ariko ndiho. Nyamara sijye uriho, ntabwo ni Kristo uriho muri jye. Ibyo nkora byose nkiriho mu mubiri mbikora no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Abagalati igice cya kabiri umurongo wa 20. Bityo nihagira umuntu ukubaza ati, mbese nta cyaha ugira? Ushobora gusubiza uti, ntabwo ari jye udafite icyaha, ahubwo ni Kristo. Amagambo yanyuze. Nihagira umuntu ukubaza ati, mbese nta cyaha ugira? Ujye umusubiza nka Pawulo, umubwire uti, ntabwo ari jye udafite icyaha, ahubwo Kristo uri muri jye ni we udafite icyaha. Niyongera akubaza ati, mbese wumvira amategeko y'Imana?
ujye umusubiza uti ntabwo ari byo yumvira, ahubwo ni Kristo uri muri yo. Mana ihabwe icyubahiro. Nanezerewe cyane. Igihe cyose ashyikiraga ku muntu yiyiziho cyangwa yiyumvamo atari Kristo ukorera muri we, uwo muntu ikintu aba ari gukora aba yaraguye mu buyobe bubi cyane. Ibi bintu mubyumve neza, ntabwo ari byo twiyitirira, ntabwo ari byo tugomba kwiyitirira. Ni ukwizera kuzima gutuza Kristo mu bugingo bwacu. Kristo akaba ari we ugaragara nk'uko Paulo atanze ubwo buhamya. Hari ibintu, hari ikintu, igihe cyose hari ukuntu abantu wenda bigereranya no ku bandi bantu. Wenda dufate nk'urugero, hari ukuntu ngo abafarisayo bari barahambuye abantu, kuko n'abafarisayo ngo baririzaga kabiri mu cyumweru, bagatanga icya cumi kwa kundi, bakagira gute na gute na gute na gute. Abayuda bari barahambutse bakamubariza, ibi nabyo ko utabishoboye uzajya mu ijuru gute none? N'uyu munsi abantu bakurwa umutima no kumva ubuhamya bw'abandi n'uko babaho, bakavuga ati yewe, agomba gushyiramo umwete kugira ngo kanaka wishishikara kugira uwubaha we. Shishikazwa no kwizera Yesu. Kristo atura mu muntu kubwo kumwizera. Kristo wizeye azakorera muri wowe imirimo yo gukiranuka. Ntabwo utunganye kandi ni umunyabyaha, nyamara wuzuriye muri we. Imana ihabwe icyubahiro. Wowe Imana iri ni wowe ari isoko y'ubugingo. Zaburi ya 36 umurongo wa 9. Kristo ni ukwigaragaza kw'Imana, bityo niwe soko y'ubugingo ahoraho iteka, bityo iyo soko ihora itanga ubugingo. Nk'uko bivugwa ku ruzi rw'ubugingo, nk'uko bivugwa ku ruzi rw'amazi y'ubugingo, ikizima cyose kiri aho uwo mugezi ugeze kizabaho. Ezekiyeli 47 umurongo wa 9. Niko bimeze no ku bugingo bwa Kristo, aho bugeze bwose bwezaho imyanda yose no guhumana. Bityo mu gihe watura ubunyacyaha bwawe n'uko utishoboye, ugomba kwishingikiriza kuri Yesu utarigeze umenya icyaha. Hari abantu babajije ibibazo kuri YouTube, hari n'abamaze kwibaza mu kanya kuri Zoom. Ndifuza ko muzirikana aya magambo. Bityo mu gihe watura ubunyacyaha bwawe no kuba utishoboye no kuba uri umunyantege nke, ugomba kwishingikiriza kuri Yesu utarigeze akora icyaha, utarigeze umenya icyaha, kandi uhinduka umukira, uhinduka gukiranuka kw'Imana muri we, muri Yesu. Imana ihabwe icyubahiro. Rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto cya 5 21. Soma aya magambo. Abantu tutatangiranye kwiga bari bwumve uburemere bw'imbaraga iri mu ijambo ry'Imana rivuzwe na Yesu. Abantu twiganye bwa mbere murabyibuka, iri ijambo ry'Imana rivuze rifite ubushobozi bwo kurema ibyo rivuze, nubyizera aka kanya none Imana yavuze ngo nihereho umucyo, umucyo ukabaho, ikavuga ngo ubutaka nibumeze ibiti n'ibyatsi n'ibimera buri cyo gikwiriye ubwoko bwacyo, ibyo bintu bikabaho muri uwo mwanya. Ntabwo yabanje gupfuruka mu butaka gahoro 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 gahoro. Oya, buriya usanga imbaraga iri mu ijambo ry'Imana. N'uyu munsi mu mwaka 1600 ishize, itegeko irenga 1600 ishize, itegeko Imana yatanzikanye ibimera ngo ubutaka nibumeze ibimera buri cyose gikwiranye ubwoko bwacyo. Iyo umuhinzi afashe igishyimbo akagitera mu butaka, igishyimbo gikomeza kumvira itegeko Imana yatanze ku munsi wa gatatu mu cyumweru kirimo. Niyo mpamvu igihe cyose aya magambo atangajwe ngo muri Kristo duhinduka gukiranuka kw'Imana, nuyakira kubwo kwizera ibyo bintu biraba ukuri nonaha, nta bindi bintu ukeneye kubanza kwiyumvamo, nta bintu ukeneye ibibwirizwa cyangwa indirimbo zibanza gucugusa amarangamutima ngo wumve watwawe, nk'uko benshi ari byo baba bashaka
yiyumvamo, yikoze ibibazo, baba bafasha kuvuga ibintu biyumvamo n'ibyo batiyumvamo. Kurasi amagambo avuga ngo ntabwo tugenda dukurikije ibyo tureba, tugenda dukurikije kwizera. Hari amagambo twasomye numva ari kuri paji 24 mu gitabo cyitwa Wagona on Romans. Amagambo avuga ngo ibyo waba uvuga byose ko wabonye nta kintu bivuze, kubera ko tudakizwa no kugira ibyo tureba, ahubwo tukizwa kubwo kwizera. Agakiza ntabwo kaboneka kubwo kugira ibyo umuntu abona, niko yanditse ngo agakiza kaboneka kubwo kwizera. Rero hari ukuntu abantu benshi babangamirwa hari ibintu batiyumvisemo. None se ngo uko hari igihe niyumvamo kwemereza ibintu yumva habonye n'irindi bantu baratubwira ngo n'igihe hari igishuko ugezemo cyangwa icyaha, ibuka amagambo y'Imana tegeko rivuga ngo ntukire, bizakurinda mu buriganya bwose n'ubujura bwose. Bivuga ngo ntugasambane, ntubyibuka muri wowe. Reka nsome aya magambo y'inyunganizi, niyo navugaga, muvandimwe Tumukunde Yves aduhaye kuri Zoom, Wagona on Romans page 25. Aravuga ngo abantu bashobora kuvuga bati ntabwo mu buryo bushoboka umuntu yagira umukiranutsi wo kwizera gusa, ibyo ushobora kubona byose ntacyo bivuze. Ntabwo ukizwa ni kuri paji 25 muri Wagona on Romans. Ibyo ushobora kubona byose ntacyo bivuze. Ntabwo ukizwa bwo kugira ibyo ubona, ahubwo ukizwa bwo kwizera. Ntabwo ukeneye kubona uko ibyo bikorwa, kubera ko Uwiteka ari we ukora umurimo wo gukizwa. Ntabwo umwaka raporo ngo ese wabigenje ute? Oya. Twebwe duhamagarirwa kumwizera. Reka twige kino cyigisho muri iyi minota dusigaranye 23 kigufiya. Yego. Cyitwa gutsindishirizwa kubwo kwizera, ni icya 18 mu gitabo cya Living by Faith. Handitswe ngo ariko buriya impamvu muri kubona hari ibyigisho ndi kujya gutangira nkongera nkakoramo icyo nakwita rikapu kongera kubwira abantu ibyo twize imbere, ni ibibazo ndi kubona abantu bari kubaza ibibazo, bahita mbibona ko bisa nkaho wagira ngo ni ubwa mbere twiganye cyangwa hari ibyigisho twize badahari bakagenda basimbagurika. Kubera ko kino gitabo nk'uko muri kubibona twakize duhere ku cyiciro cya mbere, icya kabiri ntabwo twatarutse, nubwo tuzakibaha nka hard copy nyuma y'aya materaniro, ibibazo dushobora kuba twarinze kugihindura. Ndabasabye abantu mwongere mutize, mwongere mubwire kuko abantu twese ndabizi neza nta ufite ibibazo. Abantu twiganye guhera tugitangira kugeza aho tugeze ubu nta ufite ibibazo. Rwose pe muze kongera mufate umwanya, yego ni abashyitsi pe, mubisubiremo biri kuri YouTube channel ya The Last Call Messages n'Umugenzi Ministries. Muze kongera mubyige, ni ibyigisho byatunyuze kandi byatugirira akamaro, namwe muraza guhabwa umugisha n'Imana wo kwiga iryo jambo. Reka twikije 18 gutsindishijwe kubwo kwizera. Igikorwa cyose kidakoranywe kwizera ni icyaha. Hari amagambo nsoma nkumva ndifuza kuba ntuje gato kugira ngo abantu bayatekereze. Igikorwa cyose kidakoranywe kwizera ni icyaha. Bibiliya ntabwo ivuze yuko umuntu udafite kwizera adashobora gukora, arakora, ariko ibyo akora ni ibyaha. Ngo mpite nibutsa abantu bavuga ibyo kwihana mu gihe umuntu imibereho aba yarabayemo mu gihe atari yakwizera ubutumwa bwiza, ni imibereho y'icyaha gusa nta kindi. Kwizera gukomoka ku Mana, kwizera gukomoka ku
kwizera gukomoka ku Mana ntabwo gukomoka muri twe. Abefeso igice cya kabiri umurongo wa munani. Ikintu cyose kidakomotse ku Mana ni icyaha. Aya magambo ari kumvikana? Aya ni amahame ya Bibiliya n'amasomo yanditseho. Kwizera gukomoka ku Mana ntabwo gukomoka muri twe. Abefeso kabiri umurongo wa munani muze kuhasoma. Bityo ikintu cyose kidakomotse ku Mana icyo kintu ni icyaha. Nta kindi. Ikintu cyose gikomoka ku Mana ni ugukiranuka. Kwizera ni impano y'Imana. Bityo ikintu cyose gikoranwa kwizera kiba ari igikorwa cyo gukiranuka. Nk'uko bimeze ko igikorwa cyose kidakoranwa kwizera kiba ari icyaha. Kristo niyo nkomoko n'usohoza kwizera. Abayahura 12 murongo wa kabiri. Kandi ijambo ry'Imana ni wo muyoboro uko kwizera kunyuramo, kandi ijambo ry'Imana ni bwo buryo kwizera gukoreramo. Kuko kwizera guheshwa no kumva, no kumva kukazana n'ijambo rya Kristo. Abayahura 10 murongo 17. Ubwo ijambo ry'Imana ritari, ntiyashobora kuboneka kwizera. Aya magambo nifuza ko mumubwira ko muyumvise, iyi nteruro nsomye bwa nyuma. Aho ijambo ry'Imana ritari ntihashobora kuboneka kwizera. Hari abantu ubwo bahita babaza ikibazo ngo none se ngo abantu ngo batari bagize gute ngo ngo abantu batari hano Bibiliya iri. Twebwe dufite Bibiliya, dufite ijambo ry'Imana. Abo bandi nabyo byavuzwe muri biko bigenda. Ariko niba waragize umushaho kuba ufite Bibiliya mu buhamya bwawe, uvuga ko wizeye cyangwa uvuga ko uri umugenzi mu rugendo rujya mu ijuru, ukaba uvuga ibindi bintu by'ubuhamya budashingiye ku ijambo ryanditse muri Bibiliya, ibyo bintu ni icyaha kuko nta kwizera kubirimo. Ubwo ijambo ry'Imana ritari ntihashobora kuboneka kwizera. Ndo ijambo ry'Imana ni cyo kintu gikomeye kandi gifite imbaraga kurusha ibindi bintu byose biri mu isanzure. Ijambo ry'Imana ni uburyo bwakoreshejwe kugira ngo ibindi bintu byose bibeho. Byifitemo imbaraga irema. Ijambo ry'Uwiteka ryo ryaremye ijuru, nk'uko muganga ke niwe waremye ingabo zo muri ryo zose. Ko yavuze bikaba, yategetse bigakomera. Zaburi 33:6 9. Kandi ubwo isi yaremwaga icyo, ubwo umwijima ari hejuru y'umuhengeri, ibi yaravuze iti hariho umucyo, umucyo ubaho. Ijambo ry'Imana risohoza ubwaryo. Kandi ubwaryo risohoza ubushake bw'Imana muri wowe. Yakiriye nk'ijambo ry'Imana nk'uko riri koko. Dufate urugero, ngiye gusubiramo iyi nteruro mpite mbaha urugero mu magambo yanditse muri Bibiliya. Ijambo ry'Imana risohoza ubwaryo, kandi ubwaryo risohoza ubushake bw'Imana muri wowe iyo uryakiriye nk'ijambo ry'Imana nk'uko riri koko. Niba muri wowe hahoramo ibyifuzo bibi, itegeko ry'Imana ryavuze ngo ntukifuze rya cumi. Ntukifuze umugore wa mugenzi wawe, ntukifuze inzu ye, umugaragu we, umuja we, cyangwa ikindi kintu cya mugenzi wawe. Iryo tegeko ryifitemo imbaraga nuramuka uryakiriye kwizera muri Kristo, kuko twasomye mu mategeko y'Imana kuko uri kuri muri Kristo, byifitemo imbaraga yo gukora mu bitekerezo byawe bikirukanamo ibyifuzo byose bibi. Mwibuke amagambo twasomye mu cya 14 hano muri Living by Faith kuri Eva. Baranditse ngo Eva, igihe Satani yamubwiraga ngo Imana yarababeshye ngo ahubwo ni uko izi ko ku munsi mwariye kuri kino giti no gupfa muzapfa. Baravuze ngo Eva ikintu yagombaga gusubiza. Eva yagombaga gusubiza Satani ati Imana yavuze yuko iki giti ntagomba kukiryaho. Nta bundi bumenyi nkeneye, ni uko Imana yavuze. Ni uko tugomba gusubiza. Ni ugusubiza ngo Imana yaravuze ngo handitswe ngo, nta bundi busobanuro, nta bundi bumenyi dukeneye, ni uko Imana yavuze. Unesha kugakurikiraho.
twasomye amagambo avuga ngo iyo umuntu amaze gukora amahitamo guhera mu ruhande rw'Imana, izindi ntambara n'ibindi byose ni ingaruka zabyo zakurikiraho, ni Imana ibyiremera. Ubwo mwakiraga ijambo ry'Imana mwumvise rivuye kuri twe, ntimuryakiriye nk'aho ari ijambo ry'abantu, mwaryakiriye nk'ijambo ry'Imana nk'uko riri koko kandi rigakorera muri mwe abizera. Kwandikwa mbere Pawulo cya Tesalonike igice cya kabiri umurongo cumi na gatatu. Kwakira ijambo ry'Imana utyo uryegurira umutima wawe ngo rikorere mu mibereho yawe, kwiringira nyakuri niko kwizera nyakuri. Uko niko kwizera gushobora kuguhesha gutsindishirizwa ukagirwa umukiranutsi by'ukuri, kuko kubwo kwizera ubushake bw'Imana ubwabwo nk'uko buvugwa mu ijambo ryayo busozwa mu mibereho yawe n'ijambo rirema ry'Imana yarivuze. Uyu ni umurimo wo kwizera, uko niko gukiranuka gukora ibitunganye, gukora ibitunganye kw'Imana kubwo kwizera. Bityo Imana niyo ikorera muri mwe ikabatera gushaka no gukora ibyo yishimira. Nuko muri icyo gitabo gisomo cyanditse muri Bibiliya mu Filipi cya kabiri umurongo wa cumi na gatatu, Imana niyo ikorera muri mwe. Wa muntu wabajije ko tugomba kugira gukiranuka kw'Imana, Imana niyo ikorera muri mwe ikabatera gushaka no gukora ibyo yishimira. Bityo imico no gukiranuka by'Imana bikagaragarira mu mibereho yanyu, mukabatugwa mukavanwa mu mbaraga z'icyaha mukagezwa mu gakiza k'ubugingo bwanyu ugukirana. Uku niko gutsindishirizwa no kwizera konyine, uku niko gutsindishirizwa ko kwizera kutari ugutsindishirizwa n'imirimo. Kwizera ni impano y'Imana izanwa n'ijambo, wo kwizera ni impano y'Imana izanwa n'ijambo ry'Imana, kandi bravo ugakorera muri wowe imirimo y'Imana. Ntabwo gukeneye umurimo wawe n'umwe wandujwe n'ibyaha ngo gukunde kube kwiza kandi kwemerwe imbere y'Imana. Kwizera ubwako gukorera muri wowe imirimo myiza kandi kurihagije ubwako ngo kuzuze mu mibereho yawe yose kugira neza kw'Imana, kandi ntigukeneye imihati yawe idatunganye kugira ngo kwemerwe. Kwizera ntigukeneye imihati yawe, kwizera gukeneye ikintu kimwe. Mbese wumvise icyo ijambo ry'Imana rivuga? Gundira icyo ngicyo nta kindi. Twanabibonye n'ubushize, ni ijambo ry'Imana rivuga ko tugomba kugira umwete, tugomba gushishikara. Tugira umwete mu buhe buryo? Abantu barabyibuka. Niyo mpamvu nagiye mbona hagiye ntazamo abashyitsi. Ni byiza ko abashyitsi baza, kuko niba bifuza ko gusobanukirwa bahera aho twagiye duhera bagende bazamo. Umwete wacu kuwugira nk'uko Pawulo yavuze, narwanye intambara nziza narinze ibyo kwizera. Intambara turwana, gushishikara kwacu, umwete tugomba kugira ni ukwizera ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ubwaryo rizakorera mu bitekerezo byacu by'Imana ishaka nk'uko bivugwa muri iryo jambo. Ukwizera ni kwishingikiriza kuri wowe kugira ngo kubyare imirimo myiza, ahubwo niko kuguha gukora imirimo myiza. Imvugo iri mu ijambo ry'Imana ntabwo ari ukwizera n'imirimo. Abantu bajya bakunda kubisoma nabi. Imvugo iri mu ijambo ry'Imana ntabwo ari ukwizera n'imirimo, ni ukwizera gukorera. Kuko muri Kristo Yesu gukebwa ntacyo kumaze cyangwa kudakebwa, ahubwo ikigicyo kimaze ni ukwizera gukorera mu rukundo. Ntabwo avuze ngo ikigicyo kimaze ni ukwizera n'imirimo y'urukundo, oya, ni ukwizera gukorera mu rukundo. Abagalatiya cya gatanu umurongo wa gatandatu, kwizera ubwako kurakora gukorera imirimo y'Imana muri twe. Urabona uburyo kwizera kwakoze Yakobo cya kabiri umurongo wa makumyabiri na kabiri. Kuri aya magambo rero nasobanukiwe neza n'icyo Yakobo yavuga igihe Yakobo yavugaga yuko Aburahamu yatsindishijwe no kwizera kwe n'imirimo. Ntabwo Yakobo yavugaga yuko Aburahamu yafashe kwizera akakongeramo imirimo nk'uko abantu benshi twabyigishije n'uyu munsi bikigishwa. Ntabwo Aburahamu yafashe kwizera bakongeraho imirimo kugira ngo kube kwemewe. Ubu ndabasomera amagambo yanditswe mu rwandiko
Rwanda icyubahiro cya 11 kugira ngo mubyumve neza. Uvuga kwizera Aburahamu yari afite bakoreye muri we imirimo yo gukiranuka bihita ko kwizera kwa Aburahamu ari kuzima. Niyo mpamvu tuzaza mu Baheburayo 11 amagambo avuga ngo kwizera ni uko kwatumye Abeli aha Imana igitambo kiruta icya Kayini kuba cyiza. Bivuze kwizera kwakoreye muri Abeli maze gutuma atamba igitambo kiruta icya Kayini kuba cyiza. Kwizera ni uko kwatumye Henoki yimurirwa mu ijuru. Kwizera gukorera muri twebwe ntabwo ari ukwizera twongeraho imirimo yacu, kuko abantu benshi babwira ngo nibyo koko, ngo ariko ngo mwibuke ko Yakobo yavuze ngo kwizera kudafite imirimo kuba gupfuye. Kwizera barangiza akabyongeraho n'imihati yabo, kandi kwizera niyo mbere ikorera muri wowe ry'ubwara. Uko kwizera gukorera muri wowe ukabyara imirimo yo gukiranuka, kubera ko kwizera kwagundiriye ijambo ry'Imana, kandi iryo jambo Kristo niwe jambo, gukiranuka kwa Kristo uzaba mu mutima wawe no mu magambo yawe no mu bikorwa byawe. Twibuke iteka, kwibuka iteka imirimo yanyu yo kwizera n'imirimo yo kwizera ifite imbaraga. Mu rwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Abatesalonike ya mbere mu mirongo itatu n'urwandiko rwa kabiri Paulo yandikiye Abatesalonike ya mbere mu mirongo 11 ntabwo handitse ngo kwibuka iteka imirimo yanyu no kwizera kwanyu. Oya, aravuga ngo twibuke iteka imirimo yo kwizera kwanyu. Ni imirimo yo kwizera. Wari ikibazo kuri YouTube ariko nawe Mana Cyizere ke ngo nasabye igihamya muri Bibiliya canke nk'uko abahanuzi byemeza. Ngo byemeza defire ya ji ibintu bya ji byihorere ntabwo byanditse muri Bibiliya. Wige Bibiliya nta kindi ibintu bitari muri Bibiliya ntimukabyibazeho. Adusoze wo kandi umurimo w'Imana nguyu ni uko mwizera uwo yatumye. Yohana igice cya gatandatu mirongo makumyabiri n'icyenda ko niko kwizera kw'Imana Yesu aduhamagarira kugira muri Mariko igice cya cumi na rimwe mirongo makumyabiri na kabiri ariko kwahishuriwe muri we kandi ukaba ari impano ye aguhera ubuntu kandi aha n'undi muntu wese uri ku isi. Bavandimwe, ni byiza yuko tuzirikana amagambo yanditswe mu byahishuwe yuko ubwoko bw'Imana bwo mu gihe giheruka burangwa no kuba bwitondera amategeko y'Imana kandi bufite kwizera kwa Yesu. Byahishuwe igice cya 14 murongo wa 13 14 na 13 ari no kwihangana kw'abera kuri bitondera amategeko y'Imana kandi bafite kwizera kwa Yesu. Uwiteka dushoboze kwakira ukwizera kuko ari impano ye binyuze mu ijambo rye yabidusezeraniye. Kandi ukwizera muzirikane yuko kwagereranijwe no guhumeka, ntabwo ari ukwizera uri bwiyumvemo nk'amarangamutima agukangutsemo nonaha ngo mu kanya abe agiye hasi aratwekereye, ahubwo ni ukwizera kuzima tugomba kuba dufite nonaha tugakomeza no kukugira nk'uko dukomeza guhumeka kugira ngo tubeho. Uwiteka yarabidusezeraniye yuko azatwigisha aguha umwuka we wera komeza byigisha imitima yacu kandi aya magambo twize nk'uko ijambo ry'Uwiteka ryabidusezeraniye binyuze mu murimo w'umwuka wera Imana ijye ikomeza kuyatwibutsa kugira ngo kwizera kwacu gukomeze gushikame mu izina rya Yesu. Mureke dusenge Imana. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tunejejwe n'ubu butumwa waduhishuriye. Turakwinginze kugira ngo tubabarire ibyaha byacu, tubare kuko utizera twagize.
turagusabye kugira ngo uvaneho kwinangira kw'imitima yacu, woroshye imitima yacu nk'uko wabidusezeraniye, ushoboze kwakiranira ijambo ryawe imitima yizeye. Guha umugisha abana bawe bose bakurikira iri jambo. Ndabizi ko hariho abafite ibibazo kandi ntashobora gusubiza. Ndabizi yuko hari abafite ko bumva ibintu kutari kwiza. Twese uduhe imyumvire myiza, aho ariho usubiza ibibazo n'intambara ziri mu mitima yacu, kandi uduhe kwizera nk'uko wabidusezeraniye. Tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen.